Banki ya Kigali ivuga ko mbere yo gutangira ishami ry'ubwishingizi yabanje gukora ubushakashatsi ku gisa n'impamvu umubare munini w'Abanyarwanda utitabira serivisi z'ubwishingizi. Abayoboye iyi banki ngo babwiwe n'abaturage impamvu ebyiri z'ingenzi zituma batitabira ku bwinshi serivisi z'ubwishingizi: kuba zifatwa nk'izabafite imitungo myinshi kandi zikaba zisaba imisanzu myinshi. Alex Bahizi ni umuyobozi w'iri shami ry'ubwishingizi, ahereye kuri imwe muri serivisi z'ubwishingizi ku mpanuka arerekana uburyo iyi serivisi ishobora kuganwa n'ufite imitungo myinshi ariko n'ufite amikoro make akayibonamo. Dufite abantu bavuga bati igihe nagira accident muzampe miliyoni ebyiri, miliyoni enye, miliyoni umunani, cumi n'eshanu, makumyabiri, mirongo ine. Noneho turababwira tuti umuntu wumva agize accident ashaka ko tumuha compensation ya miliyoni ebyiri, ubundi bya kwishyura amafaranga yayo y'umwaka icyarimwe byakagoranye. Ariko noneho tukakubwira tuti uzayishyure mu mezi cumi n'abiri buri kwezi ujye uduha aya n'aya, ku buryo yibanza y'umuntu ugize accident agahabwa miliyoni ebyiri tugusaba gusa kwishyura amafaranga 600 ku kwezi. Banki ya Kigali kandi ivuga ko ishami ryaryo ry'ubwishingizi ryatangiye imirimo yaryo mu mpera z'umwaka ushize rizazana impinduka zikomeye mu birebana no kwishyura abagana serivisi zayo, kugeza naho hari aho bizajya biba ngombwa ko kwishyura umukiriya bitajya hejuru y'amasaha abiri. Alex Bahizi nanone: ubu tugiye gushyiraho sisitemu yaho uzajya ugira accident ukabitwohereza kuri telefone ukatwohereza n'amafoto, ubwo claim process kabiratangiye tukabikora vuba, amaraporo ya polisi n'ibindi bikazaza twaramaze kuguha compensation. Uyu munsi twari twatumiye umuntu twahaye twasetorinze claim mu masaha abiri, nuko yaturukaga kure ntiyabashije kuhagera. Yari intersec guard agira accident imodoka iramugonga hariya arapfa. Intersec security company yari yaduhaye business yuko umuntu wabo wese uzize accident w'umugadi tumuha compensation umuryango we wa miliyoni ebyiri. Izo miliyoni ebyiri kuri uwo mugadi witabye Imana twazitanze mu masaha abiri. Cyakora muri serivisi 16 ishami rya Beka ry'ubwishingizi rizajya ritanga ni harimo ubwishingizi ku bworozi cyangwa ubuhinzi, mu gihe umubare munini w'Abanyarwanda utunzwe n'ibyo bikorwa, kandi bikaba bisa naho urwego rw'ubwishingizi mu Rwanda rutabyitaho uko bikwiye. Ese birasaba iki ngo ishami ry'ubwishingizi rya Beka ritangire ubwishingizi ku buhinzi n'ubworozi? Alex Bahizi arasubiza: turimo kuvugana n'ibigo mpuzamahanga kuko kuyikora insurance na reinsure birahenze, dushobora kuyikora ariko igiciro dushobora kwishyiraho gishobora kuba kiri hejuru ku buryo b'Abanyarwanda bagenzi bacu b'abahinzi bashobora kutayibasha kuyigura n'ubundi ukabona ntacyo bibamariye. Icyo turimo kureba rero ni uburyo dushobora kubona ibigo bishobora gutanga garanti kuri risk, ku gice cya risk, hanyuma na leta bigashoboka ko ishobora kugira ikindi gice ifata, noneho ubwo igice gisigaye cya risk kikaba cyoroshye kuri insurance companies kugifata. Icyo gihe rero nitumara kubona ubwo bufasha bw'ibyo bigo na government, hanyuma tukumvikana n'abari insurance bacu igice nabo bashobora kwemera cya transfer ya risk, noneho tuzatangira nanone gukora insurance zijyanye n'ubuhinzi. Ishami ry'ubwishingizi rya Beka ntabwo ari iry'abakiriya ba Beka nka banki gusa, kuko n'utari umukiriya w'iyo banki ashobora kugana ishami ryayo ry'ubwishingizi. Icyakora ku busanzwe ari umukiriya kandi ukorana neza na banki ashobora kugabanyirizwa kuva kuri rimwe kugeza kuri 15% ku musanzu w'ubwishingizi igihe ashatse kugana ishami ry'ubwishingizi rya Beka.